Muraho nshuti zanjye zo kuri YouTube, abasanzwe bankurikirana nongeye kubaha ikaze, namwe mukimbona bwa mbere ndabishimiye kandi bahaye ikaze kuri urubuga rwanjye rwa YouTube. Abatarakora subscribe nimwibagirwe gukanda kuri subscribe na kuri kakazogera bell kugira ngo nimucikwe uko haje video nshyashya. Amazina yanjye ni Ngekado. Kenshi kuri urubuga rwanjye nkaba nkora siporo zo gukomeza mu nda. Hari igihe ngerageza nkagaragaza n'ibyo ndya. Mufite icyo nshaka ko nagaragaza muri video zanjye mushobora kubyandika. Iyi ni video yo kugira ngo tuganire cyane cyane ku badamu cyangwa ku bakobwa, ikibazo cyo kubyibuha cyangwa cyo kunanuka no kuvuga abandi nabi ngo barabyibushye kubera baterwa n'ibyo barya cyangwa barananutse kubera indwara cyangwa n'ubushake bwo kwinanura. Iki kiganiro maze iminsi nyitekerezaho cyane, nkaba nagira ngo nyibasangize n'igihe ibintu byerekeye n'imirire y'abashaka kunanuka cyangwa abashaka kubyibuha, ariko muri rusange ni ku buzima busanzwe. Nk'uko tubizi ntabwo dushaka gukuraho indwara Imana yateganyirije, ariko hari izo dushaka kwirinda nkatwe nk'abantu bitewe n'imirire cyangwa imibereho tubayeho. Ariko cyane cyane nibanda ku mirire. Uko turemye twese, waba uwo muvindimwe niyo yaba ari impanga yawe, Imana turemye mu buryo butandukanye. Hari abafite ikibazo cyo kubyibuha cyangwa cyo kunanuka bigitewe n'indwara cyangwa biri mu maraso y'umuryango wabo. So nk'abantu ntabwo dushaka kubona umuntu, cyane cyane umuntu utazi, ugatangira kumucira urubanza utamuzi. Ashobora kuba afite indwara cyangwa afite n'ikindi kintu kimutera ibibazo byo gutuma yarya nabi akabyibuha cyangwa akananuka. So icyo nagira ngo nsangire namwe, mu gihe umuntu utamuzi, mu gihe umuntu atari inshuti yawe, mu gihe umuntu atakubwiye ikibazo cye, tujye twita ku bitureba. Nanjye nubwo ariko kazi kanjye cyangwa ari byo bindeba nabyigiye, sinshaka kubona umuntu nkamubwira ati tangira urye gutya cyangwa wifate gutya. Banza wumva umuntu, mu gihe umuntu atagutiye ikibazo cye akakubwira ati kunanuka kwe cyangwa kubyibuha kwe biramubangamiye, reba ku ruhande, ntibiguteye ikibazo nk'uko nawe kimuteye. Kandi mba ari umuntu w'inshuti yawe ukabona atangiye kunanuka cyangwa atangiye kubyibuha mu bintu utari umuziho, mwegere umubaza ati se bite ko mbona bimeze gutya na gutya na gutya na gutya. Nabigusobanurira nk'inshuti yawe kugira ngo umucire urubanza, ahubwo umubaza ati niki nabigufashamo. Nimba utamufitiye igisubizo, ufite umuntu wabimufashamo, murangire. Ariko ntitukareba umuntu ngo arabyibushye ngo kiriya ngo kirya gutya na gutya cyangwa karananutse, ashobora kuba arwaye cyangwa n'ibyo kwinanura. Abantu dufite ibibazo byinshi kuri iyi si bitandukanye. Hari abagira ibibazo bikabatera kurya, hari abagira ibibazo bikabatera kutarya, hari n'abafite uburwayi icyo yarya cyose yaranagerageje bikanga. Muri make nagira ngo mbabwire ngo tujye tureka kujajinga. Uyu ni umwaka mushya wa 2020, tuwinjire neza dukundana, dufatanya. Ufite ikibazo dushobore kugifatanya, dushobore kugikemura, ariko gucira umuntu urubanza sibyo bitanga igisubizo. Kuvuga umuntu inyuma aho atakumva sibyo bitanga igisubizo. Nimba mbonye kanaka ari inshuti yanjye, aho kujya kumuvuga ku yindi nshuti, sibyo bituma igisubizo kiboneka. Muri make, umuntu nimba ari inshuti yawe akaza akakwegera akakubwira ikibazo afite, gerageza ukimukemurire. Kandi mudashobora kukimukemurira, umubaza ati njye ntacyo nagufasha, ariko mfite umuntu nzi ko yagira icyo abigufashamo. Nimba akubwiye ko umubyibuho we cyangwa kunanuka kwe nta kibazo bimuteye, nawe rero ntihagire icyo bigutera, kuko buri muntu afite ubuzima bwe, afite uko abyishimiye cyangwa uko bimubabaje.
siko buri muntu wese ashaka kubyibuha, siko buri wese ashaka kunanuka. Kandi icyo kibazo impamvu mvuze ku bagore cyangwa ku bakobwa ni gake ubibona ku bagabo. Abagabo ntibajya bajajinga abandi nk'uko twe abagore tubajajinga, nk'uko twe abagore cyangwa abakobwa twijajinga cyangwa twicira urubanza. No kuvuga umuntu ntacyo bitugezaho, ahubwo icyo twagakoze nkatwe bagore cyangwa nkatwe bakobwa nuko twafatanya tugakundana, tugakemurana ibibazo. Burya ngijya kurisha ihera ku rugo. Kuvuga umuntu ntacyo byatanga, ntacyo bitumarira, nta nyungu birimo, kandi utanamuvuze nta gihombo kirimo. Nimba ufite ikibazo cyo kubyibuha kandi utabyishimiye, ibi bintu by'amadati byaje, hari byinshi byaje bitandukanye, buri icyo ufata n'icyo ureka. Icyo nabagira inama ni ukumenya ati iki kintu umubiri wanjye ucyakira nabi. Ibi bintu byose byo kwinanura, cyane cyane nk'abantu bafata ibinini ngo byo kunanuka, okay, ubwo ni uburenganzira bwawe, sinjye no kugucira urubanza, ariko se ikibazo cyo kubyibuha cyangwa cyo kunanuka bishobora kuviramo indi ndwara. Muri ibi binini byose ufata byo kwinanura cyangwa byo kwibyibushya, nta n'ikinini na kimwe gishobora kugabanya izo ndwara cyangwa gishobora gukuraho izo ndwara cyangwa gishobora kurinda izo ndwara. Ibyo urya, umubiri ni icyo ushiramo, umubiri ni icyo ushiramo. Ibyo turya, imiti yose akenshi iri mu biryo. Urugero natanga nk'abantu benshi maze kubona bajya kuri izi porogaramu zitandukanye zo kwinanura, akenshi usanga basubiye hahandi, kubera ko tuvuge urashaka gutakaza ibiro 20, urabitaye, wagera ku byo ushaka ugasanga aho kugira ngo ukabona ko nimba uri bukomeze uri bunanuka uko utabishakaga cyangwa uri bubyibuhe uko utabishakaga, bigatuma usubira kuri ya mirire yawe ya mbere. Icya kabiri, icyo navuga, aho kugira ngo ujye kuri izo metode zikunanura, wafata ikintu ureba mu mirire yawe, ikintu gituma ubyibuha ukakireka cyangwa ukagihinduranya. Sinjya mvuga nti mu mubiri hakenewe izo proteine, hakenewe amavuta, hakenewe ibigutera ingufu arizo za carbohydrates, aho kugira ngo uzireke wazihinduranya. Nimba waryaga isukari ukanywa ubuki mu cyayi, nimba waryaga umuceri wera ukawugabanya ukarya dukeya cyangwa ukarya uwa shokora, ibintu biri sinzi ukuntu babivuga, whole grain mu Cyongereza, ibintu birimo fiber kuko bifasha mu nda. Nkanjye inama nziza nabagira ni ukurya ibintungamubiri zikenewe mu mubiri, ibintu bigufasha kubaho neza no kwirinda indwara no kugira ingufu, aho kugira ngo ujye muri ayo madayati. Wenda nimba wanywaga inzoga cyane ukagabanya, nimba wanywaga ibintu birimo isukari ukagerageza kubireka cyangwa ukabigabanya, nk'amafanta y'isukari, imigati yera n'ibindi, amanyama ukagabanya, cyane cyane inyama z'umutuku. Twese turabizi ko akenshi zitera indwara, cyane cyane indwara ya goita, sinzi ukuntu ayita mu Kinyarwanda, ariko turabizi ko inyama zitukura akenshi zidutera indwara. Ukagerageza kurya inkoko, amafi, cyane cyane ibiribwa byose, intungamubiri zose ziri mu bihingwa. Wagerageza nko mu cyumweru, ukagerageza nko mu cyumweru ukaryamo inyama gakeya n'amafi gakeya, kenshi ukarya ibintu by'ibihingwa nk'ibishyimbo, imboga n'amasalade. Biriya bintu by'ibinini abashaka kubifata ni uburenganzira bwanyu nk'uko mbivuze, ariko nk'uko nabisobanuye mbere, ntabwo bishobora gukuraho indwara cyangwa kurinda indwara. Ni uguta ibiro, ariko nimba ufata ibinini ukarya ibintu byagutera indwara, turabizi twese nka za diabete zaradutse, ibintu by'umutima byaradutse, ni byinshi, cyangwa indwara zifata mu magufa ni nyinshi, kandi nyinshi tuzikura mu byo turya. Kandi ibyo binini bigabanya ibiro ntabwo bishobora kurinda izo ndwara, bizakugabanya ibiro
ariko indwara ntabwo zizazirinda nta nubwo zizabigabanya. Simvuze ko nimba uriye neza cyangwa uriye ibintu umubiri ukeneye bizakubuza indwara. Indwara Imana yateganyije ntushobora kuyirinda, ni ibiza twese, ariko ari nk'indwara nkatwe nk'abantu dushobora kwirinda. Niyo yaza ukavuga ati ko nagerageje, aho kugira ngo ize utangire kwirenganya. Impamvu nibanda kuri siporo zo gukomeza mu nda, abakobwa benshi nicyo kibazo tugira, nanjye nkirimo. Iyo mbyibushye kubanzi kuva kera sinjya mbyibuha ahandi hose, ninda n'amatama ntacyo bimariye, nta nicyo nzabikoresha, nta n'ibyo nkeneye. Niyo mpamvu akenshi nibanda ku nda, ariko abashaka kubona siporo zo kunanuka cyangwa ibigufasha no kubyibuha, hari aho niyongereye nkora siporo cyane z'amaguru n'ikibuno cyariyongereye icyo mama yanyimye. Hari ako nazanyeho gato ariko karampagije. Ariko uko waba uremye kose wikunde uko umeze, ubishimire Imana. Kandi natwe ari ubyibushye ari unanutse ntitukareba umuntu ngo tumujajinge. Buri muntu siko twese dusa, siko twese tuzananuka cyangwa tuzabyibuha, sinako twese dushaka kunanuka cyangwa dushaka kubyibuha. Mu gihe umuntu atari inshuti yawe ngo akwegere ubwe akubwira ati kado mfite ikibazo iki n'iki cyo kubyibuha cyangwa cyo kunanuka, ntuzatangire umuvugavuga cyangwa umubwira ati kutananuka cyangwa kutabyibuha. Icyo si ikibazo cyawe kikureba. Ariko nimba nka kado ndi inshuti yawe ikwegereye ariko ukabona ntangiye kubyibuha cyangwa ntangiye kunanuka, ufite uburenganzira bwo kumbaza ati bite kunanuka cyangwa kubyibuha, nkabigusobanura niba mbishatse. Mu gihe ntabishatse ntubyibandeho cyane, kuko si wowe wandemye, ntuzi imibereho yanjye, ntuzi ikimbyibushya cyangwa ikinanura. Icyo nicyo nagira ngo mbwira abakobwa. Kandi icyo kintu kibamo, icyo kintu ni ikintu kitubamo, yewe kitazanadushiramo, ariko dusaba Imana buri muntu ku giti cye icyo kintu tugitekerezeho, twumve ko buri muntu wese, cyane cyane umuntu utazi, ntumucire urubanza kuko ibyacamo cyangwa imibereyeho ntayo wabuze. Kandi iyo waba uyizi nk'inshuti ye, niba atarabikubwira, wenda kunanuka nibyo ashaka cyangwa wenda kunanuka cyangwa kubyibuha nibyo ashaka. Abankeneye bashaka kunanuka cyangwa kubyibuha ndahari, mujye munyandikira, nzabibafashamo ibyo nshoboye. Ntabwo ndi umu expert, ariko kuri nge ku giti cyanjye ibyo nshoboye nzabisangira namwe. Nzakomeza kubereka siporo nkora, nzagerageza njye mbereka ibyo ndya. Uzanyegera wese cyangwa akanyandikira, muzamfate nk'inshuti, muzamfate nk'umuvandimwe, nta mafaranga ndimo kubasaba, nzabibafashamo. Uzanyigurira akambwira ikibazo cye, mu gihe nkishoboye nzakimufashamo. Nimba ntanabishoboye, ibi bintu nibyo nkunda, ibyerekeye imibereho, ibyerekeye imirire, ni ibintu ntaranabyiga, ni ibintu nkunda kuva kera, nanjye bimfasha nk'umuntu, kandi nemeye gusangira namwe. Icyo ni ikibazo kimazemo iminsi numva ashaka kukiganira namwe, kuko ibintu byo gucira abantu urubanza nanjye narabigize, ariko uko ngenda nkura ngenda menya ko kurya siko kubyibuha, kutarya siko kunanuka. Buri muntu afite impamvu, yaba ari stress, yaba ari amarire y'amasaha mabi. Abantu bavuga ati ko ndya neza, nkarya intungamubiri, nkarya ibintu bitarimo amasukari cyangwa bibyibushya, nkabona nabyibuha, cyangwa nkabona ndya ibintu byose ariko nkabona nanuka. Hari ikibazo cy'uko ariko umubiri wawe uteye, hakaba n'ikibazo cy'uko waba ufite stress, ariko cyane cyane ni uko turya. Uko turya ni nk'uko nakubwira nti
iyo urimo kurya ugomba gufata umwanya ukarya nta stress, ukarya buhoro, ibyo urya ukabihekenya, igifu kikabisya neza. Ikindi kintu kinini nako cya mbere ni amasaha uriraho. Amasaha uriraho nicyo kintu kiri mu bintu bikomeye byatuma ubyibuha icyo warya cyo cyose. Amasaha ugomba kubahiriza amasaha yo kurya. Ugomba kurya ifunguro rya nyuma amasaha 3 mbere y'uko uryama. Hari abantu bakora nijoro bakarara barya. Niyo warya fruit, niyo warya akantu koroheje, gifu gifite amasaha gikoreraho. Nimburiye nyuma ya saa moya, saa 2 tuvuge ni hakenshi igifu gitangira gusya ibiryo. Bya biryo uriye nyuma ya saa 2 ntago igifu kibirya, ahubwo process cyangwa aho igifu gitangiye gusya ibyo wabanje kurya ubutangiye kongeramo ibindi igifu kitari busye. So nukuvuga ko ugerageze urire ku masaha amwe. Waba ukora ijoro ugira amasaha uzajya uriraho yayandi, ugerageze urire kuri ya masaha. Nimba ukora ku manywa ugerageze urire kuri ya masaha. Ikindi tips nini nababwira, cyane cyane ku bantu bashaka kunanuka mu nda cyangwa kunanuka muri rusange cyangwa kurya neza, kuko ngiye sinibanda no mu kunanuka cyangwa kubyibuha. Icyangombwa nuko urya ibintu umubiri wawe ukuye, nkuko imodoka utayishyiramo amavuta atarayayo, niko n'umubiri wacu ukora. Ufata umubiri wawe nk'imodoka, ntushaka gushyiramo amavuta atarayayo, moteri ukashyiramo amavuta atarayayo, cyangwa se ukashyiramo amavuta arenze, cyangwa ugashyiramo amavuta ari hasi ku buryo imodoka idashobora kwaka. Ikintu kimfasha mu gitondo mbere yuko ndya ibintu ibyo ari byo byose, mfata amazi ashyushye nkashyiramo indimu. Ariko ku bantu barwaye igifu wenda ibyo ntibibashobokeye, ushobora kunywa amazi ashyushye bisanzwe. Ifunguro akenshi rya mu gitondo mfata ni porridge. Ntago nigeze nkunda porridge, nyitangira ni ibintu byari bingoye, ariko umaze kuyimenyera. Porridge ni ikintu cyoroshya mu nda ku buryo kirimo fibers, sinzi ukuntu nazisobanura, ariko fiber, ikintu cyose, ikiryo cyose kirimo fiber nk'ibyo byose bya whole grain bituma ujya muri toilette. Nimba umaze umunsi utarajya muri toilette wenda 2, umenye ko ari ikibazo. Gake ni 2 cyangwa wenda byakabije 1. Ikiryo cyaricyo cyose utarakimenyera gifate nk'umuti. Bifata ibyumweru 3 kugira ngo umenyere ibiryo. Gifate nk'umuti, nta muganga urakwandikira umuti mvuga ati uyu muti urabishye sinzawurya. Niko n'ibiryo uzabifata. Ikintu utakunda ngo gerageza ukirye, ukifate nk'umuti. Ngo ibyumweru 3 uzaba wakimenyereye, unagikunde rwose. Porridge niyo mfata. Ubusanzwe sinkunda amata kuva kera nkiri umwana. Ushobora kuyitekana n'amata cyangwa ukayitekana n'amazi, ugashyiramo akunyu gake, warangiza yamara gushya ugashyiramo ayo mata yawe. Nge nkoresha amata ya soya cyangwa almond sinzi kunayita mu Kinyarwanda, mumbabarire ikinyarwanda kirangora, nako sinakongora, hari ibintu ntazi mu Kinyarwanda cyangwa bitari no mu Kinyarwanda. Ariko ugafata amata, nkoresha amata ya soya, almond cyangwa aya porridge, sinzi ukuntu bavuga, ariko biriya bintu bivamo porridge niyo nkoresha. Nkahita nshiraho hejuru, wenda nashaka gushyiraho umuneke cyangwa ngashyiramo imbuto zitandukanye, biterwa n'icyo ushaka. Ariko porridge nimba utayizi cyangwa utayikunda, ujye muri alimentation ugure porridge. Abari ugira nk'ifunguro ryawe rya mbere rya mu gitondo,
uzanyandikira umbwira ibyiza bya poriki, kandi irahagisha ku buryo ushobora kugira saa sita nta nzara urumva. Nimba ugiye muri siporo itera ingufu, nimba ugiye mu kazi itera ingufu, ariko yoroshya mu nda ku buryo no kujya muri toilette nta kibazo rwose. Utayishoboye, irindi funguro nkunda gufata ni smoothie. Smoothie yo sinzi ukuntu nayikubwira. Mfata epinari, nkashyiramo umuneke, nkashyiramo ayo mata, cyangwa ushaka gushyiramo ikivuguto, ugafata avoka nimba ubishaka. Ikifasha umuntu udashaka gufata nka epinari ayihekenya ari mbisi, ushobora kuyinywa muri smoothie. Harimo amavitamine menshi, harimo minerale, harimo ibintu indisha mubiri nyinshi washaka ugakandamo n'indimu. Izo nizo breakfast zanjye zibanze, porridge cyangwa smoothie, cyane cyane green smoothie. Ni gake nkora indi smoothie, akenshi smoothie yanjye ni green smoothie. Nzabereka ababikeneye, muzanyandikire, nzabereka uko nyikora. Urebye video yanjye narayiberetse mu cyongereza, ariko nzayibakorera mu kinyarwanda uko nkora green smoothie. Nizo breakfast zanjye za mbere, nizo breakfast zanjye. Akenshi simvuze ko ntavanga, hari igihe akenshi iyo nkoze nk'iyo porridge nkora nkeya nka desserete rimwe, nkahita nshyiraho nk'amagi 2, ariko iyo ntayikoze nk'iyo nkoze kuko birampagisha. Ariko iyo nkoze nk'iyo smoothie nshaka kuyikora ikomeye, ariyo smoothie bowl, irampagisha cyane. Cyangwa nkayikora yoroshye nk'amazi, ku ruhande ngashyiraho umugati, ariko akenshi ndya umugati wa shokora. Nkahita nshyiraho avoka ku mugati, cyangwa ngashyiraho amagi. Ikindi kintu kimfasha, sindi umuntu ukunda isukari, sindi umuntu ukunda ibintu bisosa. Niyo nyweye icyayi nshyiramo ubuki. Isukari turetse n'ibyo kubyibushya, twese turabizi ko isukari irwaza. Fanta ni gake nywa fanta pe. Nk'iyo ndi mu Rwanda nywa fanta citron ko ndayikumbura, ariko sindi umuntu ukunda fanta. Byeri ni nk'uko kose, ni bya bindi byari mu mwaka cyangwa rimwe mu myaka 2. N'abatindiye, abafite ikibazo, abashaka kunyandikira kuri email yanjye ndi mkado@yahoo.com. Kuri Instagram ndi kadombabazi. N'abashaka kwandika kuri commentaire, mushaka kunyandikira ibyo mushaka kumbaza, cyangwa mushaka kumbwira. Ariko impamvu y'iki kiganiro yari iyo kwibanda cyane kuri twe abakobwa, abagore tuvuga abandi, tuvugana nabi kubera umuntu ateye gutya, kandi atwe twamuremye tutazi n'ukuntu, tutazi n'imibereyo, tutazi n'impamvu abyibushye cyangwa ananotse. Singiye kubihakana, nanjye ndi mu bantu babarimwo, ndi mu bantu bajajingaga, ariko baciraga abandi urubanza. Ariko gukura no kugenda mbona isi, ntago turabugucira abandi urubanza. Umuntu abyibushye cyangwa ananutse ni ubushake bwe, ni imibereyeho, cyangwa niko Imana yabishatse. Tujye tureba ibitureba, bitatureba turebe ku ruhande. Nizere ko ikiganiro hari icyo gifashije, hari abagikunze. Namwe mufite ibyo mushaka kongeraho, mushaka kubyandika. Bifurije umunsi mwiza, naho ubutaha. Bye bye, bisous.